Ndakeka abantu benshi bakomeje kubona uyu mukobwa n'iyi fi, bakibaza bati: "Se uyu mukobwa byagenze bite?" Hari abapositinze barira, abandi bagashyiraho amaraso. Hari abibaza: "Se uyu mukobwa yarapfuye cyangwa se byagenze bite?" Reka nzi ubundi tubinyuremo, turebe ubundi uyu mukobwa n'ifi bimeze bite. Ubundi uyu mukobwa yitwa Tamaria Torison, yakoraga ibintu bijyanye n'imyiyereko nyine, bino bintu batoza amafi kuzamuka mu kirere, abantu bakaza gushungera ari benshi nyine, bakishima. Rero ahangaha hari mu mwaka w'2002 muri California ubwo ibi byose byabaga. Uribaza ngo byagenze bite? Rero uyu mukobwa ubundi nyine niko kazi ke ka buri munsi, yari yiteguye kuba yakwinjira mu mazi kuko n'umuntu abanza kwicara, nabyita nko ku nkombe. Nibwo rero ifi imwe yitwa Okidi yahise iziramukurira, ihita imujyana mu mazi nyine, ishaka gukina nawe, isa n'imurohamisha, ariko nyine irimo irashyiramo imbaraga nyinshi. Umukobwa agerageza kuyiyambura biranga, akira aho hahita haza indi fi, bitangira kugenda nyine bimurwanda, bishaka gukina nawe. Umukobwa agakomeza gutabaza. Abari aho ngaho bakomeje bumva ijwi ry'umukobwa avuga ngo: "Nyamuneka hagire umuntu untabara," n'agahinda kenshi. Bagenzi be bakoranaga bagerageje kujya mu mazi ngo barebe ko bamutabara, gusa birananirana. Nibwo rero bahise bigira inama yo kuba ubundi ariya mafi nyine ngo abakorera hamwe nk'ikipe, akenshi usanga ari umuryango mugari. Rero bahise bagenda barekura ifi imwe muri zo yari izikuriye. Zino fi zose uko ari ebyiri zarayitinyaga nyine, yari imeze nk'umwami wazo. Bahita barekura iyo fi mu mazi kugira ngo igende, izo fi zindi nizibona zihite zigira ubwoba, zirekura umukobwa. Bakimara kurekura rero iyo fi yindi zatinyaga, izo ngizo ebyiri zahise zirekura wa mukobwa, gusa yari yakomeretse, ukuboko kwavunitse. Bamuvana bamushyira ku ruhande, bahita bagerageza nyine kumukorera ubutabazi bw'ibanze, gusa yari yavunaguritse, afite ibikomere byinshi. Nibyo byabaye rero. Abibazaga niba uyu mukobwa yarapfuye, icyo gihe ntabwo yigeze apfa, gusa nyine yahuye n'ihungabana rikomeye cyane. Ayo niyo makuru nabashije kubabonera. Bye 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 bye.